ntabwo nzabindaye ahubwo jyewe jyo nimwangaruka muzasanga nteretse hano ntabwo nzoba nigaragambije jyewe uzanze wese nzamubwira ati najye gushaka icyo abana banjye basubira mu muhanda inzererezi pe turasubira mu muhanda pe inzererezi hariho batujyanye se itugize impunzi kandi turi abanyarwanda twakagombye kuturwanaho pe iri ni ryo soko ryari ryarubakiwe abahoze bakora ubucuruzi bwo mu muhanda bufatwa nk'ubutemewe bazwi nk'abazunguzayi aho bavuga ko batunguwe no kubona ubuyobozi bw'umurenge wa Gisozi buzana inzego zirimo abanyerondo daso ndetse n'abambaye impuzankano ya sivile bakabasaba ko bagomba gusorwa muri iri soko kuko bagahita batangira imirimo yo kurisenya abari basanzwe bakorera muri iri soko bavuga ko ari igihombo kuri bo kuko bari yuko ubuyobozi bw'umurenge wa Gisozi bwafashe bamwe mu bacuruzi bukabaha ibibanza mu isoko rishya ryubatswe abandi bakabwira ko bagiye kubashakiraho kujya ibyo bavuga ko kuri ubu bamaze kuba impunzi jyewe tubwiye nk'impunzi jyewe nahisanze ndi n'impunzi jyewe nakorera hano mwa kano gasoko ubundi jyewe nari umuzunguzayi ucuruza igikoma hano ku Kinamba munsi y'ikiraro baraza badukuraho nsaba ikibanza hano ndakora ubungubu nakora abana banjye bakajya ubungubu byancanze nabuze uko ngiye gukora jyewe ntabwo nzaba indaye ahubwo jyewe jyo nimwangaruka muzasanga nteretse hano batuzanye muri rino soko badushishikariza kujya mu matsinda hari abo twagiye mu matsinda hari abo twahaye amafaranga ngo babone igishoro baze badusange hamwe dukore isoko ryuzuye tubaha amafaranga kuko twari tuzi yuko bazakora bakayadusubiza nyine bagasubiza mu itsinda ese niba tuvuye muri iri soko ntawe dufiteho gukorera ayo mafaranga bazayatwishyura bayakuye ese niba umwe azaca hariya undi agaca hariya ntawe uzi aho mugenzi we akorera tuzahurira he ngo baduhe ya mafaranga ni hahandi uzasanga umuntu yahuriye n'undi mu nzira bakarwana ngo yamwambuye amafaranga kandi twaratanze turi mu matsinda kuri iyi ngingo bamwe bavuga ko kuri ubu barahita bajya kwibera indaya abandi bagasubira mu bucuruzi bwo mu muhanda ngo kubera yuko leta nk'umubyeyi ari nayo ibangaje none se itatwangaza ntibari batuzi se leta banze umuzunguzayi muri cogamo niho bubatse rino soko bavuga ngo umuzunguzayi bagiye kubakiramo hano muri cogamo muri cogamo rero babashyiramo hano cogamo irangiye none natwe rero turaza turizamo none kuki bongera bakatwangaza bakadusubiza hanze kandi bazi ko twacururizaga hano hano tubikeneye twa dufite icyo tumaze kwigezaho n'agakingirizo nyine bagira ngo badukure mu muhanda badushyiramo berekane ko nta bazunguzayi bari mu muhanda ariko barongeye barabyerekana tugiye gusubiramo ni ingingo itagibwa kure na rwiyemezamirimo wari usanzwe yarashoye imari muri iri soko akaryubaka akagirana amasezerano n'akarere ka Gasabo aho aya masezerano BTN TV afitiye kopi akavuga ko bagiranye amasezerano y'imyaka itatu akaba yari yamaze igihe kingana n'umwaka umwe yubahirizwa ibyo ashimangira ko guhabwa amasaha 24 nk'umurozi nabyo ari ikirego agiye guhita atanga mu butabera kugira ngo abe yarenganurwa amasezerano nagiranye n'akarere ka Gasabo k'imyaka itatu ugomba kubakira abazunguzayi noneho akarere kakanyishyura umwaka umwe indi myaka ibiri isigaye nkayishyurwa n'abazunguzayi kuko hariho komite ze zishinzwe kubikora mu by'ukuri rero kuwa gatandatu narahamagawe na Gitifu w'umurenge arambwira ngo aranshaka ndaza musanga ahangaha ku isoko ambwira yuko ampresenta meya w'umujyi wa Kigali anyereka n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo bambwira yuko ngo iri soko bampaye amasaha 48 kuba ndivanyeho igihombo kirimo gukora umva nimba umuntu yagiye gufata kredi ya banki akubaka kuko najyanye kredi bama 50 ndubaka none nagomba kuyisaba mu myaka itatu none urumva bayisenye maze umwaka umwe urumva igihombo kitakiza yaba kuri njyewe no ku muryango kuri famiye no ku muryango wanjye icyo nifuza ni uko ubwo bagomba gukurikiza ibyo amasezerano kuba babideviye ubwo tugana inzira z'ubutabera kuko tuzi ko neza ko igihugu cyacu kigendera ku mategeko ubwo ntako ntacyo twahinduraho ni ingingo tukirimo kugerageza kuvugana n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ndetse n'akarere ka Gasabo ku cyaba kigiye gukorwa kuko intero y'ubuyobozi iteka bavuga ko nta wasenya ibyiza byagezweho hakibazwa impamvu y'isenywa ry'iri soko ryari rifatiye runini abatari bake kikaba umusaraba buri wese atengatiye
ubwo aragira urwego uragira icyo rutangaza kujyo rigiye kufasha aba bakoreraga muri isoko ndetse no kurenganura rwiyemeza mirimo wasabye amafaranga muri banke tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya cataha BTN TV mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi. Nabaturage bo mu karere ka Rubavu bavuga ko inkubi kubise umuntu agahita apfa kurira abavuzi impundu ngo bitewe n'uko abakuru bababwiye ko yurize nawe itegukubita ngo ugahita upfa. Iyo kera inkubi yakubitaga umuntu yaba umwana yaba umuntu mukuru abantu baraho benshi abantu babaga baraho bakavuza impundu bagafata udusuka bakavuza bagafata amabase amajerekani udusafuriya twose bakavuza bakabyina bishima batera impundu bavuga ngo umwami wo hejuru yaje gusura umwami wo hasi. Je nabibonyeho rwose hari umugabo yigeze gukubita iri gitaramo gaduvuye gutaha ubukwe. Ubwo rero inkuba yaramukubise imukubise imyenda yose imushanyagirikirakaho arababuka. Mbo inkuba yarakubise maze gukubita abantu bagwe igihumure. Bagwe igihumure ubwo ngubwo bavuze impundu abakuru baraho. Abakecuru baraho bavugije impundu kwa kugira ngo abasigaye ngo inkubi itazagaruka ngo ikubita abasigaye baravuga ngo nta muntu urira ku kintu cyakubiswe n'inkuba kandi nta wegera ikishwe n'inkuba umuganga wuzi atarahagera ubwitangazamakuru ryaganiraga n'abaturage mu turage bakubiswe n'inkuba gahita apfa baritangaje ko bakuru babujije kurira ngo kujya ngo nawe adakubitwa nayo bagahita bapfa. Hahamutse ni uko turangije kuko bavugaga ngo y'umuntu ngo y'ingubi mukubise ngo ndabandu bariraga twacecetse twese noskari ko batubwiraga bakuru ngo ndagira umuntu urira ngo duceceke ngo ngitagaruka ngo kujyana umuntu urize turaceceke. Nanone kandi bakomeza bavuga ko impamvu uyu munsi inkuba ikubita umuntu agahita apfa ngo biterwa n'uko muri iyi minsi batakimenya kuzishimisha ngo nk'uko kera byakorwaga. Iyo bavuza guko dusuka umuntu wakubitwaga n'inkuba kera ntabwo yakundaga gupfa nko muri iki gihe cya none. Iyo bakubitaga guko dusuka iyo nkuba cyangwa se umwami wo hejuru ngo yarishimaga cyane akanezerwa n'uko abantu bo mu isi bamunezererwa. Ariko muri rusange inkuba ikubita inshuro ebyiri. Iyo batavugije impundu ikubita bwa kabiri ikamwanura agapfa burundu cyangwa se n'undi uraho hantu nawe agapfa. Ariko ngo iyo bavuzaga impundu wa muntu yabaga muzima bakamuzanira imiti ya Kinyarwanda bakamuhereza ngo ni ukumugangahura akaba muzima. Muri rusange ntabwo bapfaga cyane nko mu gihe cya none. Nubwo abaturage bavuga ko inkuba ikubise umuntu agahita apfa bavuze imbunda yo kurira ku rundi ruhande aravuga ko ngo bitari bikwiye ngo kuko iyo ari imigenzo ya gipagani ngo kandi uyu munsi benshi mu banyarwanda bakaba ari abakristu. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Wakaza akakubwira ngo warabyaye n'ubundi uri umugore ngo muhe nawe kuko wabyaye. Izi ni zimwe mu mbogamizi abangavu batewe inda bakabyarira iwabo bahura nazo nyuma yo kubyara, aho ngo baba batorohewe na bamwe mu bagabo ndetse n'abasore baba bifuza kuryamana nabo babibutsa ko ntacyo bakiramira. Barandeba ntambuka nyine bakambwira ati kuko wabyaye byararangiye wabaye umugore ca hano natwe tugira ikintu tuguha. Wakaza akakubwira ngo warabyaye n'ubundi uri umugore ngo muhe nawe kuko wabyaye. Baraza bakakubeshya ati ndaguha amata y'umwana cyangwa ndakugurira na biswi cyangwa babona n'uko umwana yambaye ati ndagura n'umwenda w'umwana. Hari igihe ubyara ugacupira iyo nakamurira ko nta kintu afite. Harimo benshi baba banashukisha nko kubagura nk'ibigage nayo mantazi n'imyenda y'abana. Mbese nk'abana bagishuka kaza kamucukisha nka telefoni kuko abona ko nta bushobozi afite bwo kuyigurira noneho yarangiza akamuteye inda. Harimo n'ababyaye za kabiri ni uko nta bushobozi bafite bagifite ibyo babashukisha kubera kubura ubushobozi muri bo. Duherukana tukiryamana nabakorera ariko yari yansanze ku ishaho nigaga noneho antira telefone nari mfite kuko nigaga imyuga ndayicikiriza nantiye telefone ngo nimutizamagare uwo yakoreraga ngo arigwa kumuhamagazi yiwe ntibikundi noneho nyimutije ubwo nagiye ngiye kuyitora
angira nabi. Bakomeza bavuga ko kuba ari abamikoro make nta bushobozi bafite bwo kwicyo bakeneye abyo babera inzitizi zituma bisanga bongeye gushuka. Ni kuba yaranshutse bwa mbere yarangiza nyina akashuka bwa kabiri, kuko nyine ikintu yanshukishije bwa mbere hari igihe mba ntarongera kukibona. Ishaka muha nk'ikintu runaka akaba yamugurira nk'iryo rindazi cyangwa na bombo cyangwa na kenda kirari, ubundi ugasanga muteye inda gutyo kubera akantu yamuhaye. Inda ya kabiri cyangwa ikaza ari n'iya mbere. Nge yanshukishije umupira niwo yanguriye wanteye inda. Ibyo nibyo biba intandaro ugasanga ubyaye inshuro ya kabiri kandi warabyaye ya mbere, bitewe rero n'ubuzima uba waranyuzemo. Njyewe ku gitekerezo cyanjye ntago nakongera kubyara indi ya kabiri bitewe n'ubuzima mba naraciyemo. Iyo utitonze aho ngaho niho hahandi usanga wasamye indi nda ya kabiri. Umuntu wanteye inda yamaze kuntera inda aragenda ntago nza ahantu aherereye. Aisha Uwase umukozi mu muryango wita ku iterambere ry'umwana w'umukobwa YWCA avuga ko akiri urugendo mu guhangana n'iki kibazo, ariko bakorana n'inzego zitandukanye bagishakira umuti. Ibintu dushyiramo imbaraga ni imikoranire n'inzego zitandukanye, kuko turebye uko ikibazo kitwugarije kimeze mu rubyiruko si umuntu umwe wagikemura ngo bishoboke. Nk'uko babivuga imyumvire ku bagabo bagaruka kubwira wa mukobwa ngo n'ubundi byararangiye, n'iryo jambo bakoresha ngo n'ubundi byararangiye iracyagoranye, kandi nk'uko abafasha myumvire babivuga nabo biragoye ko icyari ikibazo bakemura. Niyo mpamvu tuba dukeneye gufatanya n'izindi nzego zaba iz'ubuyobozi zaba inzobere mu ubuzima butandukanye cyangwa se mu buvuzi kugira ngo duhindure iyo myumvire. Ariko si ibyo gusa, twe dukora n'ubukangurambaga. Dukora ubukangurambaga mu baturage kugira ngo bahindure imyumvire. Kumva ko umukobwa kuba yarabyaye akiri mutoya bihita biguha uburenganzira bwo kurushaho kumuhohotera iyo myumvire ihinduke. Twongere tugire ubumuntu n'ubunyarwanda bwo kureba umwana wese nk'uwawe, ukamurinda nk'uko warinda uwawe. Rero niho dushyira imbaraga mu guhindura imyumvire, nubwo urugendo ruracyari rurerure nk'uko babivuga. Izi mbogamizi abangavu bagaragaza kuri ubu ni mu gihe muri aka karere ka Nyamagabe habarurwa abana b'abakobwa babyariye iwabo bagera kuri 300. Bamwe muri aba bari mu matsinda abafasha kwiteza imbere ndetse no kwigira. Ikibazo kikiri imyumvire igomba guhinduka kuri bamwe mu bagabo bakirarikira aba bana b'abakobwa. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV, Karere ka Nyamagabe, mu Majyepfo y'u Rwanda.